Mama yacururuka ko. Ugeze naho kumfungiranye mu nzu yanjye. Wacururuka kuko manuka. Ashaka kaka nashingwamo imbaho. Mama, mbabarira. Icara. Uwo mukobwa muto, uwo mukobwa mureke. Nica none. Mabuja we, mabuja, nyine nkubwire, mabuja, dupambane, dupambane mapambano, mabuja, dupambane mapambano. Mama. Ujye kurwana nanjye. Oya. Ujye kurwana nanjye. Agahinda kose mfite, yirambwa y'umugabo yateye inda, yarasigira umwana we nanakwirenza. Tuza ndamwica nyine. Icara hariya niko. Umva nyine. Mwebwe nawe amafaranga angana iki? Mabuja, reka nkubwire. Mugeze naho kumfatira umwana ku ngufu. Njyewe mwibarize abyisobanurire. Mana we, ibi bintu ntabwo bishoboka. Mabuja nyine, umva mabuja nkubwire, ntibaza ngusobanurire izina ry'Imana. Dore uriya muhungu buriya nuko umureba kuriye, yirirwaga ari kunkubita akagondagura nyine. Oya. Warabimbwiye? Oya, yari guhita nyine. Mbwira niba warabibyanye amawe. Simbikubwiye se? Warabimbwiye? Noneho mbikubwiriye ko unkubise, n'ubundi iyo mbikubwira mbere ntiwari kunkubita nyine. Noneho mabuja, wumve umuntu mwagize ute, mwancumikanyije nawe, arara ari kunkubita akampondagura, nta nsinda mpumeka, ibiryo muzana sinjya mbiryaho. Reba naje mbyibushye mfite ibiro muri mirongo ingahe, nsigaranye muri makumyabiri na bingahe. Uri kumva urubote sinyurushya igura. Noneho ibijyanye no gusambanya abantu b'abandi, wa mukobwa njyewe yarazaga akaniga akambwira ngo urajya kunshakira umukobwa ngo ejo nzasambanye. Uva ubwire, sibyo? Urukumva? Gabanya ibintu by'ububwa, unsobanurire buri kantu kandi umbwire n'umuntu wigeze kunyiba y'amafaranga. Kandi ari we hari. Uransobanurira neza. Njyewe yarantumye ngo nze nyafate nyamushyire. Wavuga gusa. Ni njyewe yafashe, ariko nyine njyewe naramushyiriye kuko. Hera aho byatangiye, niko nakubwiye. Hera aho byatangiriye byose, uhera ku kuntu mwaje hano nta na bogisa, mwirirwa ubusanzi bwanyu buri kwizunguza gutya. Eh? Ma, uzanyibukira. Wari uri kumbwira. Ukuntu waje uri imbeti, none ubu ngubu usigaye wiyumvamo abagabo yuko watera inda, wumva warakujije mu maguru, none wagira ngo siko wagira ngo babatamye mu bwonko. Natera inda gute se kandi bari bagiye no kunkona? Na n'ubundi ndagukona. Ehe nyine mabuja. Nubwo umva nkubwire. Ah, oya nyine mabuja, reka Sobanura. nkubwire. Hera aho byatangiye. Mbo ku itariki 26 Ubivuge neza. z'ukwezi kwa kabiri muri 2000 Bose zuzuye kubavuga nibwo amatariki navutse. sima Nibwo yavuga navutse vuba. mvukira mu bitaro. Kubajije igihe wavukiye. Eh, Kubajije igihe wavukiye. Mbo. Uvuka wari uhari, dore ko mugiraga n'intuzi. Sobanurira uhere ku kuntu mwaje hano uribaba nta na sura upima, ukumva bagushyira mu munzani, ku munzani ntigunanyeganyege, umuyaga wahuha ugafatiriza ku cyatsi, urakumva, ku buryo agacaca ko konyine kakurushaga ibiro wanyama. Mabuja, ndi kubyibuka. Tangira ku kuntu waje nta sura ufite, Iyo. nkakwitaho, N'isura amafaranga mbaya. yanjye nkayamara ndikubarihira mwanya zimbwa mwe. Yego. Urukumva? Nabyo none mugeze naho kundongorera umukobwa, byose ubivuge. Niba mwari mugeze aho kurongora umukobwa wanjye, mwari muzageze aho kundongora, sibyo? Iyi yari yambwiye ngo niwe azakurikizaho. Karindagira, nta n'isoni narabibwiye. Mama, uyu ni wowe yankijije. Sobanurira. Bivuze ko njya no kuguha amakuru. Yego di. Kundi kuguha amakuru ku None gihe. ugiye kwasama, ugiye kurira. Kundi kuguha amakuru ku gihe. Wavuga neza batagu. Nyine uriya yari yavuze ngo gahunda afite ngo ni ukwihorera, ngo afite. Mama. Urasobanura, nturasobanurira? Ndi kugusobanurira. Sobanurira. Uriya muhungu ngo yarabafitiye agashiha kubera muri abakire, ngo buriya nuko utabizi, ngo ni nk'uwo mu miryango y'iwanyu, ngo sinzi umuntu wo mu miryango wanyu wamubyaye, urukumva? We rero yaje ahafite umujinya w'uko ngo muri abakire, ngo weho ngo wagize inka, ngo ukaba ngo uri kumufata nabi, ngo ariko ngo ntabwo wamenye ko ngo mufite ibyo mupfana, urukumva? Naho imijinya yaturutse, sinzi ngo yaturutse hehe. Ngira icyo mpfana nawe yewe. Kandi ma, uzanyiyicira. Ibyo simbyitayeho, urari n'umusazi waguye no mu mutwe. Ngewe nsobanurira hanyuma, ariko ibintu tubireke. Ibindi tubireke. Sobanurira igitekerezo cyo kurongora umukobwa wanjye cyaturutse he? Abazanira ibiryo. Uriya niwe. Mumufate ku ngufu, igo. Uriya niwe yari mastermind. Umushinga rero, uyu mushinga watangiye nko mu kwa mbere. Arambwira ati: "Shaka gukora operasiyo yo kuzihimura, ngafata kariya gakobwa." Buriya kuri mureba ngo yarashaka kumutera ibirwara byose yakuye mu ntama, ibyo yakuye mu ihene, na zarazisambanya. Izina ry'Imana, ndagapfusha muzehe w'umukara. Ngo ni inama zawe, niwe wagiye azisambanya kugeza. Inama yahurumuye imwe yari igiye kubyara ikahurumura nyine utwana tugapfa, niwe nuko. Ni ukuvuga bibaho. Nari ndabivuga, sinari ndabikubwira, bagahita banyica. Hari umugi wanyweye? Babanzaga kunkubita, bakanca n'ibisebe, ngo nimbivuga ngo barahita banyica, urukumva. Kumbi mwandongoreraga n'amatungo. Aha babaye bangahe? Babaye bangahe? Mwandongoreraga intama n'ihene. Babaye Sinzi bangahe? n'impamvu inka mutazura hari nuko ari. Inka se yo si kwawe, ubwo yamukubise umugeri. Okay, ndabyumva ibyo mwakoreye amatungo yanjye, sibyo? Ariko ibyo ngibyo simbyitayeho, ibyo birashaka bigira uti ikimbabaje ni umukobwa. Noneho. Umukobwa wanjye umwe mfite, eh? Umufite, mabu. Mwari mushaka gufata ku ngufu. Mabu, mbabarira. Sutarara aho ngaho. Mbabariraho gato, si wangiriye icyizere ukanshyira mu nka zawe? Kubabarira iki? Ukankubwireho. Kubabarira iki? Nyine mva nkubwire, mabu. Winyegera. Mabu, Winyegera, ndabizi ufite n'inda we. Oya. Egera hirya. Na oya, yari ifuze iyi ngiyi niyo ndimbana. Uri no iya mbere. kunuka wagira ngo Yayishwanyaguye. ntago cogaga. Okay, igikoti kangikuremo, gishobora kuba kiri kubangama kuko cyagwanya intambara nyinshi. Noneho mabuja, reka nkubwire, uzi intambara yabaye kugira ngo uno mukobwa ntibamufate? Uzi intambara narwanye? Uzi ukuntu baraye bari kunkubita, bari kunyumvisha ukuntu ngo operasiyo yaza kugenda ku akantu ku kandi, akantu ku kandi, akantu ku kandi, nkabyemera, bigezemo hagati bigiye kurangira neza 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 neza? Uzi intambara narwanye kugira ngo ibyo birwara batabyanduza umukobwa wawe? Uzi buriya uramutse utekereje ukumva neza inkoni bankubise, njyewe inkoni mpora ndi gukubitwa ndi kuzira ngo simvuge, simvuge, simvuge ibintu byabaye, ni nkaho njye nabitangiye nkateka bakampondagura, nakabaye naratumutse naragiye. Ariko kubera ko nari mbizi ko hari igihe kizagera nkagira nanjye ikintu mbafasha, ubu ngubu uyu mukobwa wawe ukuntu aba ameze ubu ngubu, wowe urabizi, wowe uzi ko cyane no kumuniga kikamwica. None ubu ibyo ugiye kunyitura Umva se, nanjye ni uretse ukuza gato. ukampondagura izo yasigaje ku Bucecetse, bucecetse. Ayé mi tèmi bá mi. Ushatse kuvuga ko Nararenganye ngewe, inkoni nakubise. Oya, ushatse kuvuga ko biriya bintu byose byabaga wabikoraga ku gitsura cye? Nese ubu koko ukurikije ukuntu naje ata mbere yuko aza wigeze umbonaho ikosa? Ah, nsubiza ibyo nkubajije. Ibintu byose wakoraga Ntabwo ari ku gitsure, ni ku itegeko. Yabaga yagutegetse? Ni ku itegeko. Nese ubu uriya nkabanza muhungu ni gatiki? nkanakubitwa, Uriya ni gatiki ku buryo eh? Ubu se hose bazanyica nimunsubiza, nimukomeza kunjyana mu nka azazansangayo, kubera bazi ko ariwo ndi, akansindayo. Ubu ngubu ikibazo cyakemutse, humura. Ariko n'ubundi sinakwizera yuko nawe udakora amafuti. Njyewe Ntabwo- Oya, ibisanzwe urayakora, ahubwo buriya Njyewe reka nkubwire. Ntabwo ndi kubyumva kuko turi kuvuga ngo yakoshaga akagukubita ibi n'ibi, iki n'ibiki, ntabwo ndi kubyumva. Njyewe iwacu barasengaga, nta bintu by'ingeso mbi nigeze ntekereza kujyamo. Ibyo by'iwanyu byo gusenga n'ibikini, mushake mube mufite na za nyampinga 1000 iwanyu, ibyo ngibyo ntibindeba. Njyewe nshaka kumenya ibintu wakoraga, wabaga wabitekereje ukabitegura, wabikoraga kubera uriya, byagendaga bite? Uriya muhungu ni umudayimoni wigendera, ari ukuri kw'Imana. Njye yararaga ari kunkubita, ari kumbwira ibintu bizaba ejo, akambwira ngo uzagira ikintu uvuga nzahita nkwica wowe. N'ubundi ngo yishe n'uwundi muntu, ngo Ngo? Ngo hari umuntu yishe iyo Yishe yabaga umuntu? Iyo yabaga arambwira ati: "Nawe rero reka nzakurenzaho." Rero ubwo njye nakora iki? N'ubu ngubu ibi ngibi ndi gukora ndi kwimanika kuko kiranyica. Uzi ko yari kunyikira n'umukobwa we? Erega n'uyu wankijije, iyo hataba uyu ntabwo cyari kiranyica. Ataba njyewe, iyo taba njyewe ba sindi intwari, sindi intwari, hari ukuntu ntagize. Uyu wankijije. Umva nkubwire Gashumba, Gashumba, twumvikane, sibyo? Twumvikane, ariko reka nkubwire wa mbwa we. Oya. Sibyo? Musigaye murazana ibintu by'ububwa. Sha, sinzi buriya mana. Mana. Ariko reka ngerageze gutuza. Umva nkubwire, katugerageze kumvikana. Uko biri nubwo wakoraga amafuti, ntabwo wari umeze nk'irangegera. We yageragezaga no kuza kuntunga urutoki akanyubaha. Uzi ko hari igihe yambwiraga ngo nze njyewe ngutuke kugira ngo mwemera, nanjye nkaza nka Ibyo ndabizi, kuko hari nubwo nabiyumviraga. Urukumva? Ehe, ariko Urukumva? Ikiriho ni uko rero ugiye gushaka undi mushumba mujye murakorana. Uri kunyumva neza? Ariko ikintu nanze ni agasuzuguro. Ikindi kandi, kugira ngo munkorere ku mukobwa, njyewe ubwanjye mwansuzugura. Uri kubyumva neza? Njye ndamwubaha, nawe arabizi. Aho kugira ngo nkorere ku mukobwa, njyewe ubwanjye wangaraguza agati. Icyo nzi cyo ni uko niteguye guhangana n'ingegeri izaza kunsuzugurira mu rwanjye. Uri kumva? Iyo nzu uko uyireba, sinzi n'ukuntu yubatswe. Ingegera y'umugabo yaransize nako si ngombwa kukubwira ibyanjye. Icyangombwa ni uko kari akazi nguhaye neza. Urumva? Utagakora neza nk'uko ubishaka, Nkapfa, nkapfa. Gupfa. Ukica imbwa me. Ndakubwiye ngo ako kanya Nkapfishwa ikara, nkahambira. Gabanya ubu bwasi nkubwire. Umva nkubwire, shaka undi mushumba mukorana. Numara kumubona, muraza muzandeba, mbabwire ukuntu bimeze, ukuntu bizagenda. Uzagenda ukazana ikindi gisarazi hano. Ni ukumuha amategeko Uzambona? n'amabwiriza. Ye baba we! Sha, ndaraswira ziriya nka zigiye gushisha zibyibuhe amata. Zigiye gushisha Amata. zibyibuhe. Zari zisigaye Muziragiye zikamwa z'imyaka ngahe? zingahe? Zisigaye zikamwa ngahe? Muri sisi mwarimo kama mukayanywa. Narababwiye ngo kugira munywe amata y'inka zanjye, Ubu se mujye munyara mubike. N'uyu munsi munyare mubike, ndi gusa ku buryo n'umuntu muzajya muranywa mugashira inyota, Ndi gusa mukanywa inka n'umuntu- zanjye kugira munywere amata. Ndi gusa n'umuntu wanywaga amata. Uwayanywaga se si ubonaga ukuntu abyibushye? Si wamubonye? Waje ungana gutya se? Bami. Ugushakira Wamuziha we. umushumba. Umushumba we, mushumba, uyu munsi tugomba kuragira inka. We mushumba, izi nka zigomba gukamwa 15, we mushumba. Umva We nkubwire. mushumba. Umva nkubwire. Urabisize. Umva nawe mukobwa mbese, genda ziriya nka umbabarire. Ziriya nka ndahagera mu kanya nsange ziriya nka zimeze neza, kandi iriya nyana y'imbwa irongera kungirira mu gikuyu. Aha yahukanye, ubu ntiwanamenye iyo yagiye. Ubu kuva yasize akoze ibyaha, akora ibyaha hamwe, ubu ngubu wabona yageze mu Bugesera. Ca genda rero, narubwo nkeneye kongera kubona amaso yanjye, gukomeza kukureba nkibuka ibintu mwanamukorera umukobwa wanjye. Hanyuma se wowe ma aka kanya nsize uri kwikunkumura, urukurira, amarira yatembye yageze mu birenge, nkaba ngarutse ngasanga mwitubaritseho, uri kureba nk'inkoko yarwaye umuraramo, byari bigenze bite? Arega mana, Mwari mwiyumvira? Nagenda gusobanura ukanga kubyumva. Yego. Urani wowe nkishije, iyo hataburiya ntabwo ruba rwamfashe ku ngufu, ntabwo ari wowe wamunkuyeho nuko nkiruka. Ntabwo uzi iby'abashumba, komeza umwikurireho, afite icyo agushakaho. Aho gute ko yankijije, ko yaraje kumbwira ko nabo basigaye bari kumukubita, wari kujya nko Reka reka kubyitaho. Are iriya teremusi yaboreyemo igikoma, gifata uyoze akantu kose kari mu nzu, gakorera isuku. Reka nzane na bya byombo bindi. Mwagakora aho mwabaga mwahavuye bigenze ngo? Reba, reka nkwereke ahantu twavuye tumaze kubyagiza inka 10, kuzibyagiza. Kuzibyagiza, kuzibyaza. Ah, kuzibyaza. Noneho Uyu yabyaje 10, nanjye mbyaza 15. Babirukaniye iki gukora none? Cyane. Oya, impamvu twahavuye ni uko hari mu cyaro, kandi twe Ariko twashakira mu mujyi. Mu mujyi so hazimara ugasanga noneho Murangije muva mu cya aho noneho bamenaga n'umusigi. Noneho uriya mwana Ugasanga umwana wawe ari kurira ngo mama. Ngo nshaka bureba. Nawe cya cyana cyo Mu gihe twari turiraga ngo dushaka ibijumba se. Ngo sha. Nicyo kintu rero njye naje ngamije. Nose ubundi uwo mumabuje ari gutanga aba atari umusazi? Nitsanga ari umusazi. Nese kamubwire, mbarangiye ahantu akazi, urukumva? Ni nanjye ndi umushumba inaha, nanjye ndi umushumba inaha. Ariko umushumba ndimo njye ndi kwenda kuvamo, nkabarangira akazi. Barangiye akazi ahantu mu makaro. Sha, ni mu bazungu, ndakaswigiye. Mu bazungu? Ni mu bazungu. N'inka nyine, kuragira inka z'umuzungu tu, ni nk'ari nk'abazungu burundu burundu burundu. Sibyo twashakaga. Mu biraro ni mu makaro, urukumva? Mu biraro ni mu Ubundi aho makaro. ngaho niho naho Za nka z'abazungu zitwa inyama. Inyama, nimba ari inyama, nimba ari inyama, ni inka nazo ni nk'inzungu burundu burundu. Nk'abashumba mwa. Urukumva? Ndasanje ko Reba nanjye reba nawe, ariko ukuntu mba ndi gusa, ukuntu mba nifashe, ndi umuntu w'umushumba, ariko njyewe nta nubwo niyitaga. Ibaze nkamwe muhamaze nk'ukwezi kumwe cyangwa abiri. Ibaze se wa mungana. Kumana Ayora agakemwa. Gakemwa. Noneho Tubwire. ubundi Simuragakora. Ako kazi ko turagakora, bari gutanga ngahe? Ahubwo mwe murafata ngahe? Ahubwo se mbwira, ikintu cyo kurya kiba ari furu? Yewe we, urarya ukikura, izina ry'Imana, urarya ukikura. Sha. Turagakora. Ako kanya twahita n'ubu tugenda. Uremera siko none amezi 2 ya mbere uzahembwa uzayampa? Aho iki? Igikiza. Hajya Ushaka kukikorera. Tangaga ngahe kugira Mwe murumvikana amafaranga, mwe murumvikana, nimwe muyazi. Amezi 2 muzahembwa Naduhereza muzayampa. 100,000 100, tuzaguhereza mu 50, natwe andi 50 aba yacu. 100,000 yakurengereza 10,000? Uraryama kuri matera, urakaraba muri dushe y'amazi ashyushye, Naribi. urarya inyama, urarya ibiki. Naribi. Si ubundi reka Ubu si ahubwo ayo mafaranga ayo baguha yose ntiwayafata? Twafata si gusa. Reka nze nkwereke. Ariko aho hantu reka uhumva. Nyine reka nze Ni nkwereke. mu bazungu. Uzi ko hari n'igihe kizagera akagushakira umugore cyangwa akaguhereza inzu yo kwiberamo, ko aricyo cyiza cyaho. Ubu si njyewe impamvu ngiye kubivamo, si bambwiye, si bampaye inzu, si ngiye kubyihorera nkabivamo. Reba nk'ubwo akugiriwe nk'uwo nguwo, ugira nk'uwo gashuhe ugirirwa uri kunyonga amagare, ntiwakigira mu gishumba nyuma y'ukwezi cyangwa Wowe bine. gashuhe. Ese ubundi Bakakwihera. reka nkwereke, sibyo? Amezi 2 uyu nguyu azayaguha. Nawe. Ubwo njyewe nta kintu uzampa. OK, ntacyo kambyoroshye, muzama kumwe kumwe. Ukwezi kumwe uzahembwa nuko wanje n'ubu uzahembwa. Aho bapfa kubiryo bijya ari furu, gukaraba nkaraba. Ego. Nadasa nk'ingegera. Ava kwahira bagahita banshyira amazi muri dushe. Uyasangagamo kandi dushe ukandaga ku inuza ku kinuza cyo ku ruhande, amazi akakumanukiraho. Ah, byabaye se handi twifuzaga aho uko twagenda tugenda. Tugende nk'uko. Dore ukuntu biri kure. N'amata tuzayanywa. Amata urinyweraga, ntabwo bajya bagurisha amata mu mushumba, amata yose aba ari ay'umushumba. Eh, ngo amata yose mwatomboye se? Akazi mwa twagenda tugakora andika n'iminota. Hagarara n'udusi. Mugomba kubanza inka mukazikorera indirimbo yubahiriza ikiraro, urukumva, ku buryo inka ziba zizi ngo hano hantu turi dufashwe nka gute, urukumva. Hano ni mu bakirero. Ubwo tuzanyama. Ubona ari mu njagatirano, ubona nzi ko tugiye kujyana tugasanga ni urupangu rwonyine. Sibyo natwe ko mpangu none uryama bafungurisha agateko manda kwa kundi winjiramo ugasunika. Ugasunika. Sibyo natwe. Nta n'ingufuri iriho. Iwanyu hameze hate? Ajya mu Mbese? shuri. Iwanyu ho hameze hate kwa nyoko? Kuri kavukire kwa nyoko nawe. Ngabazana n'intebe rero twicarire. Reka manze nkwereke. Mu bakire se basohoraga za ntebe ziba zifite n'imintuza za zindi z'imisego. Zimisa isa basendera izo ntoki, urumva rata? Reba ejo bundi ahandi, ejo bundi twahuriye njye ukiri kundangirikira, ese ubundi atangaga angahe mwa? Nizere ko afite nyashi, njye ntabwo nabona n'abamabuja badafite ikibuno. Uje kuragira inka se uje kuragira nyashi? Ugasanga afite nk'icyawe. Inka yose ufite ak'inyuma. Inka ni ibimasa gusa. Ubwo umuntu azaza arakamiye. Cyo zana intebe se twicarira turuhure umugongo, uzane n'ago mata twinywera. Yego rata. Si byose. Niko ndi kubareba nkabona ahubwo inka nizo zizabaragira. Eh. Ah, genda wowe ukozana uwo mu mabuja tuvugane amafaranga. Barabahemba ngahe? Twumve, tubanze twumve ayo barabahemba. Umushumba ahembwaga 65. Mabuja rero, kabanze mbabwire amakuru make kuri mabuja. Mabuja afite imbunda muno mu nzu, afite imbunda, afite umuhungu w'umushawurini ngo bamunoze mu Buyapani. Imeze ute? Afite Ingwa we ni za zindi za Koko njye nize nahushu. Ega nta kibazo. Umuzanagaho hushu imwe agukubita njonoguru rubavu yahise arujugunya hanze. Ariko nanjye ko nije hagiye igiye mu Sawa, nta kibazo. Wowe muzanye. Ubwo nyine murarindira igihe arazira kubera ko ntawe uhari, uri kumva? Cyangwa se tube ngiye kubereka ku biraro, nimba ariho mushaka mbajyane ku biraro. Ubu se twaba dutangiye kuragira? Umva rero mbabwire. Tukaba dutangiye kubunga Mwabashumba, umva nyine. hakiri kare. Mwumve, tubanze twumvikane. Nkunze ko uvuze ibyo kubunga. Umva nkubwire, ikosa rya mbere utazakora, uri kureba gutya ukabona ni umukene, sibyo? Uri kureba ukabona hano ni mu bakene, uri kumva ibintu ndi kukubwira? Mabuja ni umukire. Mva munsi si wanjye. Reba, reba aho ngaho. Yavuye hirya. Imbere harimo sima. Imbere harimo sima, harimo amakaro, harimo amafoteyi, harimo uzi ko uri ingegera. Mbo umva nyine. Watubwiye. Umva ikosa rya mbere utazakora. Njyewe kanza Umva nkwereke. nyine, umva ikintu ndi kubabwira. Muzihangane, niba wikunda, niba ukunda ubuzima bwawe, ziriya ntama muzazisambanye, kuko bamaze kuzanduza imitezi n'ibindi birwara bikomeye. Nugisambanya kikarwanduza amasida. Wasambanye. Mabuja se afite agakobwa? Oya, nta mukobwa afite. Reba. Uwo afite ni uwanjye, kuko uwo wamukora nkahita wica. Tujyaye tukiga za traditionnel. Aha izo. Kwa kundi washegewe kuntu ngo Ubundi ryari icupa. Hanze ndebe ko bari hirya mu bimugumye aho. Reba. Ubundi randegera simana nkubone randegera yaturangira akazi. Reba runo rugo tuzanyemo cyangwa turupfumure. Reba. Randegera. Si ubundi wa mungana njyewe njye nshaka ko tuyiterura. Fata gute? Unama nkwereke, unama ndebe hejuru bati noneho hari ukuntu. Unama nyine sha. Ntasi ubwo hagarara muco. Hagarara nyine ntasi hejuru y'ibandi. Kajya zamuka. Zamuka gake gake gake. Kimpunye mugabo. Reka tutaguhogotora. Mana yanjye. Mana ishobora byose, ibi byo ni ibiki? Ibi byo ni ibiki warangiza?